muraho twongeye kubasuza ikaze nanone ku rubuga rwacu aho tugiye kubasangiza igitabo tumaze iminsi dusohoye nkuko twabimemereye tugiye kongera tujye mu mashapitire akigize uyu munsi turahera ku ishapitire ya kane tugeze ku ishapitire ya munani iki gitabo nkuko mubyibuka nuko ijuru ryageragejwe mu Rwanda tukaba tugiye kuganira kubikuye mu chapitre ya kane ya gatanu ya gatandatu ya karindwi ya munani mbere yuko twinjira muri iki gitabo nyirizina muri chapitre ya kane turasangamo inyungu z'abanyamahanga zari inyuma y'ikibazo cy'abahutu n'abatutsi zari zihe ese ni bandi bari bashyigikiye Habyarimana abantu bari bashyigikiye Habyarimana bari bakurikiye iki amacakubiri yabaga mu banyarwanda cyane cyane abahutu n'abatutsi nuko babyitwaragamo byari bimeze gute ikibazo igihe cy'amahoro make yabaye mu 1980 yari ameze ate iringaniza ikibazo cy'iringaniza cyari giteye gute ese kuki abantu batabibonaga nk'aho ari ingaruka zikomeye zazavamo turebe iyigizwa y'ubwoko bumwe cyane cyane turebe hagati mu bahutu n'abatutsi uko byari biteye turebe inzika n'umwiryane hagati y'abahutu n'abatutsi uko yari bimeze tubishakashake tutange n'ingero turebe uko bimeze turebe imitekerereze y'ubwonko bwa muntu cyane cyane turebe ku kibazo cy'abahutu n'abatutsi uko byari byifashe uko ubwonko butekereza nk'inzoka cyangwa se butekereza bisanzwe turebe igituma abantu bakora ibintu ubundi busanzwe batakagombye kuba bakora turebe urwango rwari hagati y'abahutu n'abatutsi n'icyabiteraga twongere turebe mbese uko ibintu byahindutse mu myaka ya za 80 uko abanyapolitiki bamwe namwe bagira ubwoba abandi bagahunga turebe ikibazo cya Kanyarengwe na Habyarimana uko cyari giteye ubwumvikane buke bwabo uko bwagenze n'ingaruka bwagize mu kibazo cy'abahutu n'abatutsi twongere turebe uko urubyiruko rwitwaye mu kibazo cyo muri 1970 n'ibyo 1980 turebe uko u Rwanda rwari rufashwe n'ibihugu by'amahanga mu myaka ya za 70 muri za 80 kugeza muri za 90 twongere turebe uko abahutu n'abatutsi bari babanye nuko abatutsi baje kwihutuza turebe ikibazo cy'amoko tugendeye ku bahutu n'abatutsi kubyo bimeze tuyikorere inyigo niturangiza turebe politike y'iringaniza turebe uko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyari kimeze muri sosiyete y'abanyarwanda turebe abari bafite inyungu mu kibazo cy'abahutu n'abatutsi na danje yariho nuko bakoraga manipulasiyo ya sosiyete twongere turebe uko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyari gifashwe muri icyo gihe twongere turebe uko politike y'iringaniza n'amoko byari byitwaye ibyo bikaba biri muri chapitre ya kane muri chapitre ya gatanu turasangamo Habyarimana uko yavugaga ngo u Rwanda rumeze nk'ikirahure cyuzuye nta kintu kimwe gishobora kwiyongera uko byameneka twongere turebe impunzi z'abatutsi zari hanze mu bihugu zari zirimo uko byari byifashe turebe propaganda yakwizwaga twongere turebe idini na politike nk'uko byatwajwe nk'intwaro yo mu kibazo cy'abahutu n'abatutsi twongere turebe uko ubutegetsi bwari busaranganyijwe mu bategetsi b'icyo gihe twongere turebe uko ikibazo cy'u Rwanda cyabonwaga n'abanyarwanda twongere turebe ese hari ubushake bwigeze ubaho bwo gukemura ikibazo cy'abahutu n'abatutsi twongere turebe imyitwarire y'itangazamakuru mu kibazo cy'abahutu n'abatutsi nuko ikibazo cy'abanyarwanda abahutu n'abatutsi cyafatwaga icyo gihe ibyo nibikubiye muri chapitre ya gatanu muri chapitre ya gatandatu n'iya karindwi turareberamo uko ikibazo cy'abatutsi bari barahungiye hanze uko bisuganyije kugira ngo batahe mu Rwanda ku ngufu turebe
uko ibitaravuzwe ku butegetsi bwa Habyarimana n'intege nke zabo dukurikije ukuri uko byari byifashe turebe impunzi z'abarundi zari mu Rwanda n'uruhare zagize mu byabaye mu Rwanda turebe uko Museveni n'ikibazo yarafite mu Bugande n'ingaruka byagize ku Banyarwanda turebe uko impunzi zari zarahungiye hanze zari zifite risque yo kuba nta gihugu zifite icyabiteraga n'icyagomba kwitera ako ari impamvu batashye ku ngufu turebe icyo ubutegetsi bwa Habyarimana bwa bushobora kuba bwari buzi ku gutahuka kw'abanyarwanda hakoreshejwe ingufu turebe mu Burundi mu bwicanyi bwabaye intega na marangara twari tugeze kuri chapitre ya 7 rero tugiye gukomereza aho twari turi kuvuga ku kibazo Museveni yari afite mu Bugande n'uruhare ikibazo cya Museveni cyagize hagati y'Abahutu n'Abatutsi bigatuma Abatutsi bari mu Bugande bashaka gutaha ku ngufu ese Abatutsi bari barahungiye mu Bugande babyitwayemo gute ubwo babonaga ko hari risiki y'uko bashobora kutagira igihugu bikaba ari byo byatumye bafata intwaro bagashaka gutaha ku ngufu turareba ibyo ubutegetsi bwa Habyarimana bushobora kuba bwari buzi kutaha kw'Abatutsi ku ngufu turebe mu Burundi ku bwicanyi bwabereye intega na marangara bukorewe Abahutu n'uruhare byagize mu kibazo cy'u Rwanda kuva mu myaka ya za 1988 kugeza mu 1994 habaye Jenoside yakorewe Abatutsi turareba ibimenyetso turebe ukuri n'impamvu bihakanywa abantu bose bakabihakana bivuye inyuma n'impamvu ibibatera ibyo bikaba ari biri muri chapitre ya 7 muri chapitre ya 8 turareba intambara ya 1990 ayo mu gitabo hano nise intambara rurangiza ese ni ukubera iki yabaye yashobotse ite ni iki cyayiteye yakozwe na bande turebe intambara ubwayo nyirizina noneho dusubire mu buryo bw'umwuka turebe impamvu Imana yemera ko habaho intambara turebe ubutumwa Imana ibitanga biciye mu ntambara twongere turebe ariya mabonekerwa yaberaga za Kibeho cyane cyane yagirwaga na Bikira Mariya nubwo na Yesu nawe yigeze kuyakorera Yesu turibanda ku mabonekerwa yakorwaga na Bikira Mariya ko yo yatangiye kuva muri 1981 kugeza muri 1989 ese ni ubuhe butumwa bwarimo turibaza tuti ariya mabonekerwa niba yarabayeho koko ese yari ukuri ntabwo yari ukuri nibyo abantu bahimbaga ese byari byifashe gute mbese nayo turayarebera hamwe ibyari amabonekerwa kuko ariko twumvaga ko havagamo ubutumwa buvuga ngo muhinduke mwihane mutabikoze ishyano rizabagwira kandi noneho rero byasoje ese byari ibyo by'ukuri cyangwa ntabwo byari ibyo by'ukuri turebe uko abantu bagomba kwitegura kujya mu ijuru tugendeye kuri ubu bwicanyi bwabaye ese niki cyateye abantu kwicana bene kare akagenda nimba koko baravugaga ko bemera Imana kandi bakunda Imana ku kigero kirenga 90% mu myaka yabayeho za 1980 kugeza muri 1990 turareba impamvu yateraga Abahutu gutera ubwoba Abatutsi ko bazabamaraho niba intambara idashoboye guhagarara ese niki cyatumaga Abahutu bavuga gutyo tuzabamaraho niba intambara idahagaze turebe uko kwihorera ku bantu byashokaga nuko byarwanyijwe turebe impamvu yatumaga ubutegetsi bw'Abahutu bubuza Abatutsi bari barahungiye hanze gutaha bise byaterwaga n'iki ese ni gute Bibiliya yadufasha kwigobotora umwanzi ari wese kiri Satani iyo turabirebera hamwe kuko abanyarwanda icyo gihe bavugaga ko bakijijwe bemera Imana yaba n'abagatolika nabo bavuga ko bemera Imana noneho rero turebe ukuntu Satani yaje kwigarurira agatuma ibyabaye mu Rwanda mu nyuma ya 1994 bishoboka muri aya mezi atatu yose ese umwanzi Satani avanahe ingufu kugira ngo abashe gushuka abantu bene kare akageni
ese niki gituma sekibi umwanzi adutera gukora ibyaha cyane cyane ariko tubera mu nderwa mu yabo tunabatutsi na buri bwikenye bwabaye genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ese ni gute dushobora gutsinda umwanzi sekibi mu gihe duye n'ibishunta biriya byo kugirira n'abandi twiyijanike mu bwicanyi bwabaye mu Rwanda turebe impamvu intambara ya 1990 itashobora guhagarara n'ingaruka zabyo turebe amashaka menshi uko yaduse mu Rwanda mu mwaka w'1991 icyari kiyihisha inyuma ese yari ngombwa yari afite umumaro byagenze gute kuko nabyo byagize uruhare rukomeye cyane byabaye 1994 mu Rwanda kuri Jenoside yakorewe Abatutsi turebe twimenyereze nuko ijuru ryageragejwe mu Rwanda mu 1994 nk'ubutumwa nakiriye ko ari ijuru ryageragejwe mu Rwanda muri 1994 twumve ese ijuru n'u Rwanda bihurira he byageragejwe gute ese ni gute abantu batsinzwe igeragerezwa ry'ijuru mu Rwanda muri 1994 ese yari intambara hagati yande nande tubirebeye mu buryo bw'umwuka tutabirebeye cyane cyane mu buryo bw'amoko buri fiziko mbese bw'umubiri hagati y'abatura abatutsi mbese ku buryo bw'umwuka yari intambara iri hagati yande nande turebe ese ninde watera ubwoba undi avuga ko ashobora kumumaraho cyangwa akamutsemba cyangwa akamukorera genocide ese ni gute tugeragezwa ijuru rigeragezwa mu buzima bwacu bwa buri munsi ni gute tugeragezwa ese kwizera kwacu kushobora kudufasha iki aribyo navuga ngo harimo abizeye muri 1994 banga kwijandika mu bibazo by'abatutsi n'abatutsi ubu ngubu ndi bazabamerewe neza badafite ibibazo nk'ibyo abijanditse mu bwicanyi bahuye nabyo turebe impamvu imana ireka ibintu bikaba nuko imana iyo yabibonaga mu gihe satani yari yaraguriwe abanyarwanda muri aya mezi atatu ya 1994 turebe uko umwuka wera aba ameze mbese n'umwuka mubi wa satani nawo uko umeze uko biba bihanganye mbese impamvu imana ireka satani igakora igikora kandi urabona ko ibyo mu Rwanda byamaze amezi atatu yose abantu ari niyo mpamvu baheraho bavuga ngo mana wari urihe ntabwo bumva uko imana yabiretse ngo bibe niyo mpamvu ubona abantu bose bibaza ngo mana wari urihe iyo babimenya bagakunda imana by'ukuri ntabwo biba byarageze hariya genocide ni mbi cyane kurusha intambara niyo mpamvu abantu bagereranya genocide yateguwe ikagwamo abantu barenga miliyoni mu mezi atatu n'intambara yabaye wenda banayigizemo uruhare buziguye cyangwa butaziguye ntabwo ushobora kugereranya ibyo bintu bibiri ngo bihure nabyo tuzabireba ukuntu bimeze noneho turebe impamvu iki gitabo imana yampaye iyi mesaje ko ari ijuru ryageragejwe mu Rwanda muri 1994 tubirebere mu buryo bw'umwuka kuko burya nta kintu kino kiba mu kumubiri kitabanje ko kumwuka kibanza kubera mu mwuka noneho kikaza kikabera mu mubiri ariko tubibona tubibonesheje amaso ariko abantu batangira kubisobanura uko babyumva kubera ko baba batabanje kubibona ku buryo bw'umubiri noneho turebe ese kwihorera ku bantu b'abatutsi cyangwa se kwihorera ku bahutu niba byabayeho bibiliya ibivugaho iki turebe se ukwihorera uko ariko kose kubaye ku buryo bumwe cyangwa ubundi bibiliya itubwira iki mbese mu ntambara zaberaga muri bibiliya kwihorera byagendaga gute mbese turebe no mu kibazo cyabo turi abatutsi niba byarabayeho nabyo tubirebe tubone mbese ingaruka bishobora kuba byaragize kuri sosiyete y'abanyarwanda noneho turebere hamwe icyemeza ko koko ibyabaye mu Rwanda ari ijuru ryageragerejwe mu Rwanda mu mwaka w'1994 turebe ikibyemeza uko nabyakiriye akaba ari nayo nahereye havuye agakiza naherewe mu kwandika iki gitabo mureba mbese ibyo nibikubiye muri chapitre ya 8 turangije urabona turangije chapitre ya 5 ya 3 na 7 ya 8 mwongere mbere iki gitabo nanone
tukaba tuzakomeza kugeza ku mashapitre 18 none tukabona kwinjira mu gitabo nyirizina ndabashishikiza none gukomeza gusangiza bagenzi banyu isite like share and subscribe mukomeze kandi nakazagaruka turi kumwe ubwo butatuzakomeza kandi mashapitre akomeza kugira ngo tubone dutangire kwinjira mu gitabo nyirizina tugende turebera ingingo ku ngingo chapitre ku chapitre ibyabaye mu gihe 1994 tubimenye hato bitazasubira kuko utabizi bishobora gusubira kuko utabizi ko abantu benshi twibaza mu buryo bw'amoko abo tunabatutsi ariko niturebera mu mwuka ibyabaye kugira ngo noneho tubirenge dukundane rw'urukundo imana idusaba aho guhora abantu bateranye amagambo hirya no hino kumubibona mu bihugu hirya no hino babivuga uko bishake ariko mu buryo bw'umwuka tugendiye ku ijambo Imana yampaye nanditse muri iki gitabo byagenze gute nibyo tuzabira hamwe muri iki gitabo ubundi twese dusobanukirwe ibyatubayeho kugira ngo itazasubira ukundi Imana ibarinde mukomere.